uyu muji tuwinjira twari dufite umwikona nivo umwikona nivo turabafundi nari ndangije secondary yanje ari kwidahuye n'igifundi amaco yinda anyinjiza kwitafari nibuye nari nkiri muto ntacyo nshoboye ibiro byanjye byarutwaga n'ibyibuye kuri terura byari ikibazo ariko uyu mugi mpagazemo imana yampamagaye umuhamagaro iwumera mu mugisha ndasaba uriya mukobwa uri gucuranga gitari buzz yegere hari imbere atambuka ari imbere uriya mukobwa uri gucuranga gitari buzz aha twagiye tugende rimwe mwese ndagenda babwira igihe buri wese acuranga igicurangisho afite maze kubona imana iri mu bantu bayo umuro ni we yaravuze ngo iba byagiyemo ubu natwe turi hano
bizagiye muri twebwe kubera ko Imana irindi shamo igari kuri tirana Hallelujah, hallelujah. Ese ndabesha ibyo yatubwiye byose bisa hari umuntu kare wavuze ngo aririmba baze reka twumve nawe gato kumiri moyo reka tubivuge imana yacu igira neza yivuze birasora na kizere twari twifitiye Zaburi nshya. Fashanya n'abandi bibiri ravuga ngo udakora nako
Imana, isabe menakura, isabe na buri biwame, kukabja babiko
hanyuma twebwe nuko twahamagawe dusigaje indirimbo imwe ariko muri korali yacu dufite ababyeyi baba bahagararanye n'abana babo umuntu uri bucungara bibona ngiye kubaha amasegonda 10 bashinzwe guhimbaza Imana byonyine mbere yuko turirimba indirimbo turange sebeni nziza umurya w'inanga nziza batambira Imana amasegonda 15 yonyine Imana ibahe umugisha
tugera mu ijuru uwiteka azabagororere bebetera haleluya haleluya hari umuntu uraho udafite amavuta ngo njenya musabire arahari ngora nimufashe dutere haleluya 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 tuzajya mu ijuru muzabibona tuzajya mu ijuru amen Hallelujah. Reka twongere tuzamura ibiganza. Katurimba indirimbo ya nyuma tuvuge ngo nta kindi cyo kwirata. Uretse Yesu wenyine wapfuye akazuka. Hallelujah. Amen. Thank you.
Yeah.
Aha, ndasaba uriya mukobwa uri gucuranga gitari buzz yegere hari imbere. Atambuka ari imbere uriya mukobwa uri gucuranga gitari buzz. Abacuranzi bose bajye ku murongo tubaha umunota umwe. Uyu muziki mwumvaga usobanutse wa gitari buzz n'uriya mukobwa warurimo aracuranga avuga ngo biremera. Yes. Hallelujah. Ariko mwebwe murumva umusatsi kirihora mukoreho mwumve ko gihari ibintu byakomeye aha rwose reka tubahereze umunota umwe abacuranzi bakore mu nganzo abadayimoni bakomeze gushirira aha twagiye tugende rimwe mwese ndagenda babwira igihe buri wese acuranga igicurangisho afite bateri wenyine bateri wenyine Yeah.
Sasha, bring it in. Yeah.
Shitikanya, Imana ya, Imana na
uruse yigirira icyizere nizabikora n'Imana itakibeshya cyo ngo nguhinduke Imana irinda ijambo ryayo ikarikurikirana kuko ari Imana itakibeshya Imani rede shambo chayo ikari kuri tirana Imani raririnda kandi ikari kuri tirana Ijirire chisere iso bikora Hariho ibyo yambwiye Dimori koseni Hari nibyo yambwiye Ndi mu cyumba cyo kuwa mbere Yatwemereye ubyutse sejemo ubusi muri kubona igira ngo kituzanire umushumba umukozi w'Imana reka tumutunge ibiganza Imana yaramuhamagaye Imana irinda ijambo ryayo ikarikurikirana kuko ibyivuga byose bisasohora Ndagira ngo mbabwire ko Imana ivuga neza Ndagira ngo mbabwire ko Imana ivuga neza Nuko injishi yanjye yagiye mbameretse imirimo y'Imana n'Imana ikora idafite ikintu ihereyeho Imana irinda ijambo ikarikurikirana kuko ibyivuga byose bizasohora niba ufite isezerano Imana wihangane reka gushidikanya bizasohora Imana namenye haleluya kandi nibuka ibyo yavuze byose vuga Imana gato nawe pa Ikanjewe mbabwire umuhongo wari kambe Yego data bamise bikombe kubera yuko yagendanaga igikombe yakoya muri farumasi akajya gusabira ivuzo wabizaniriye uri kuvuga none nawe ndebera ibyo Imana ikora ndi kumwe n'ijishi nziza Iwasembe mani irindi jambo Irindi jambo Hari ikindi maze kubona Imana iri mu bantu bayo Umuro ni we yaravuze ngo
ibabyagiyemo ubona twe turi hano ibyagiye muri twebwe kubera ko Imana irindi jambo ikarikurikirana umba kubera ko Imana irindi jambo ryayo ryayo ikarikurikirana ibyaya vuze byose Isasora Shimiri mana yaduhaye umuyobozi mwiza uyu mugeyi nawe ese ndabesha ibyo yatubwiye byose bisa hari umuntu kare wavuze ngo aririmbabaze Eka twumve nawe gato kumirimo imwe Eka tubivuge Imana yacu igira neza Ivuze birasohora Na kizere twari twifitiye Ariko uyu mugi magazemo Imana ya mama gayo muwe magazemo
ducumbikire hano Imana iri mu bantu bayo ibyo yavuze byose bisa ibyo ibyo yavuze byose kandi nabakristo mukomeze muhagarare mwahagaze koko korari gushimi aba bose n'inkora mutima zanyu iyo mpamvu batatashye aba ni abantu babakunda muvuge bw'imana ibahe umugisha abantu bo muri korari Rehoboth batambuke bazaha kandi ndasaba n'umushumba atambuke hari indirimbo bari basabye ariko ntibishoboka kubera ko hari abatahakure hari abo imodoka yajyanye ariko abaririmbyi bagihari nimutambuke muze ndasaba umushumba ko yaza kuza ahangaha tukamuha ijambo noneho rero turababwira igikurikiraho abacuranzi ntibacumore ibyuma babe baretse gatoya gucomora ibyuma katwakire umushumba hari ijambo agomba kuvuga noneho rero tukagera ku musozo tubabikiye ibyo mutazi kuko twahoze ko abacuranzi badacumora ibyuma kandi abaririmbyi bakorari Rehoboth turabasaba ko batambuka bakivanga n'abaririmbyi bakorari Goshen bagerageze begerane abagihari rwose barahakwirwa ubwo rero turabikora mu ituze ryinshi reka twakire n'umushumba sawa ndagira ngo dufate umwanya wo gushima imana mana yabanye natwe kuva mu gitondo kugeza muri aya masaha hafi ya saa mbiri n'indi minota ndagira ngo kandi dushimire itorero rya CGM magararanye na mushumba washumbye dushimire korali ya Goshen twakunze cyane yadutumiye kitaba muhamagaro mana duhamagaye nkuko korari Rehoboth yaririmbye hanyuma dushime abakristo ba hano bana beza ifuri imana yahamagaye turashimira imana ko yabahamagaye wese uhagaze ari korali turi kumwe muri uyu mwanya ari na busuma nankorere mu kiganza cya mugenzi we begeranye amubwire ngo turabana ibyo biranejeje cyane kubabona mubikoze biranejeje muri uyu mugoroba nagira ngo iyi foto korali yararirimbye ngo ni ifoto y'urwibutso hanyuma no mu ijuru babibone badufotore na Yesu aho yicaye ibyo bw'Imana data abyumve ko tunejejwe no kwitwa abana be hari igihe umuntu adagira isoni zo kuvukira mu muryango runaka bakubwira ngo mbese uri mwene nde ugatangira kwihisha ariko twebwe tunejejwe n'imana mu mitima yacu ko kwitwa abana b'imana ni iby'igiciro ni fiyeri turavirinda tukumva tumeze neza cyane no muri karitsiye aho tugenda no mu isoko no mu kazi mu biro twicaramo tunezezwa no kwitwa abana b'iki b'imana hari uwo biteye ubwoba n'isoni biratunejeje cyane rero ndagira ngo mbabwire ko twahisemo ne muvuge ngo ne imana ibahe umugisha cyane banezerewe cyane ari abaturanyi ba hano ari inshuti ari abakunzi ba CGM ndagira ngo mbabwire ko twubatse umurongo ukomeye w'ubumwe ari CGM na Rehoboth kandi reka mbabwira kandi natwe kudukunda Rehoboth ni ukwigirira neza kuko bisobanura nk'uko indirimbo korali yaririmbye ngo nahagutse ngo niryo zina ryayo hanyuma rero gutura ahagutse hari umuntu ushaka gutura mu gafundane imana nibagurira imbago mu izina rya Yesu imana nibatuza ahagutse kuko amasezerano nk'uko iyi korali biririmbye ngo ni
niba ufite isezerano y'Imana mugi yagutewe wihana Imana nibagure Imana nibaho umugisha mujye mukora umushumba niwe ugisaba uwo mugisha ariko natwe reka tubatureho umugisha w'Imana kugubasha duhaga n'Imana turavuze ngo umugisha w'Imana n'ubwomeho abagana amaza mu buzima bwanyu bwose muri uyu mugoroba dutaramiye Imana komanda ku mutima wawe ubwire umutima wawe ndifuza ko hari ibintu bihinduka mu izina rya Yesu reka shimire abo twazanye twavanye hariya ntabwo nashima hano gusa ahubwo reka mvuge na hariya twaturutse nashimira korari cyane robote kandi mbibabwira niyo twasenze bankoze ku mutima twagiye i Butare ahantu urusengero rwa rumaze iminsi rubwiriye abantu barapfa abandi bararokoka satana akazajya Hallelujah.